Mbere na mbere, Yesu ashimwe. Himbazwe. Félicitations, bambwiye kugira icyumba cy'amasengesho, nshaka no kubateranira. Nta kibazo, ni karibu, ni karibu kabisa. Iyi ntsinzi uyifashe gute, ko gutsinze ikipe yagusezereye? Ntabwo tuvuga ko yagusezereye mu buryo bw'uko udafite ubushobozi, ahubwo nuko yanze kongera amasezerano. Iyi ntsinzi uyifashe gute nka Nzotanga? Umva, iyo uvuye mu ikipe wari urimo ukayitsinda, urumva ni ibintu biba bishimishije cyane. Byanshimishije cyane kumva ikipe nasoje amasezerano yose, twakomezanya nayo njya mu yindi, ubu ngubu nkaba nyitsinze, biranshimishije cyane abantu, biranshimishije cyane. Inshuro ya kabiri, nta nubwo n'ubwa mbere. Ubwa mbere nibwo nishimye ejo bundi tuyitsinda. Ubu ngubu nabifashe nk'ibintu byoroshye bisanzwe, kuko n'ubundi ubwa mbere nayitsinze nibwo nishimye cyane. Ubu ngubu nari mbizi ko tuza kuza kuyitsinda bitewe n'ukuntu twakinnye. Nicyo kintu umutoza Ben Musa yababwiye cyatumye mugira motivation? Urabona ko hari igitego bavuze ko cyaguturutseho, cyaturutse ku ikosa ryawe, ariko uguma mu mukino, werekana itandukaniro, naho n'ibindi bitego bije biboneka. Ni iki umutoza Ben Musa yakubwiye kugira ngo ukomeze ugume uko watangiye, utasubiye inyuma bitewe n'igitego mwari mutsinzwe cyo kwishyura? Buriya uri umukinnyi, ikintu cya mbere uba ugomba kumenya, si bwo bwa mbere nsindishije, si n'ubwa kabiri, nzakomeza nsindishe cyane, si nabwo bwa nyuma nsindishije. Iyo uri umukinnyi, umupira ni umukino w'amakosa. Igitego kugira kibe wabaye ikosa, natwe urabonye ko bagiye bakora amakosa nabo igitego kikajyamo, natwe abandi bagenda bakora amakosa. Ibyo ngibyo ahubwo wowe nk'umukinnyi uba umaze igihe uba ubizi, wowe umaze kandi n'igihe mu kibuga, nta mpamvu yo kujya down, wowe ukomeza ubitekereza. Ben Musa ni umutoza mwiza cyane, kuko ni umutoza nawe arabizi ko umupira arije umukino w'amakosa, nawe ahita abikubwira, akubwira ati: "Nta kibazo, nta cyabaye, komeza mu mukino, ibindi biraza," ukanasenga nyine n'umuntu wizera Imana, ibyo ngibyo. Abantu bavugaga ngo Nzotanga wamaze imyaka igera kuri 4 muri APRC, ariko atabona umwanya uhoraho ubanzaho. Ni iki wababwira ko muri Polisi uriya muganda uzamwicaza paka bakwitege muri équipe nationale, cyangwa n'Nzotanguza agakina ku season bakongera bakamubura, nk'uko wakinnye Mapinduzi neza, waza muri saison bakakubura? Oya, buriya ukuntu ibintu bimeze, biri ibintu byose n'umutoza no gukora no gusenga. Igihe cyawe iyo cyageze kiragera nyine. Muri APR byabaye ko, ariko n'imikino nakinaga neza, nta n'umukino ngeze nyina nabi pe, ko namwe mwabaga muri stade mwarayibonaga. Ahubwo wenda ahangaha ikintu cyayo ni uko umutoza naje n'ubundi yari asanzwe anoza muri APR. Mwibuka yuko yananshyize muri axe, yicaza ba Prince, yicaza Prince na Placide, anyurisha muri axe y'umuramurwa. Ni umutoza wanjye yaje hano mu Rwanda, ngiye gusinyira Rayon Sport, arambuza, arambwira ati: "Ndashaka kumfasha ko ndabizi ufite ubwo bushobozi." Nyine turumvikana, anyuriza na Polisi, turumvikana, birarangira. Akantu uvuze ko guhuzana ko gutuma udasinyira Rayon Sport, niki cyatumye udahindura konti ya Zigama? Oya. Ni amafaranga Oya. make Rayon Sport yaguhaga, cyangwa ni promesse Oya, Rayon Rayon Sport Sport yaguhereza? Buriya Rayon Sport hararimo ibibazo, hararimo ibibazo, hararimo ibibazo. Bamwe bambwiraga ibyabo, abandi bakaza bambwira ibyabo. None urumva ati: "Se ndafata ibihembe k'ibihe?" Kandi umva na Beni yari umutoza wanjye, ambwira ati: "Nzaguha umwanya wo gukina." Kandi nawe igihe imyaka ngezemo ni imyaka yo gukina, ntabwo ari imyaka yo kwicara. Yambwira ati: "Nzaguha umwanya, wowe uzakora wigaragaze gusa." Nzotanga, ni ubwa kabiri mutsinze ekipe ya APR Football Club, ekipe ikomeye. Ngewe mbwira, ni iki umutoza Ben Musa amaze guhindura mu ikipe ya Polisi, uburyo mubasha gutsinda ekipe ya APR mu mikino ibiri? Kandi noneho urebye ku mukino wo mu munsi mwabanje igitego iracyishyura, ikinyoni cya kabiri, noneho muva n'inyuma mubona kuyitsinda. Ni Ben iki ari gukora Ben Musa? Ben Musa ikintu yahinduye dressing room gusa. Dressing room ni mentalité gusa, nta kindi kintu yahinduye, nta kindi, ni mentalité gusa. Ewa, si ukuvuga ngo ni imikinire n'ubundi basanzwe bakina neza, ahubwo ikintu yagezemo akatubwira ati tugomba guhindura cyane ni mentalité. Mentalité, abantu bafite mentalité yo kuvuga ngo APR ngo na Rayon Sports zigomba ngo gupezanya ngo ku gikombe. Oya, Polisi ifite ubushobozi bwo nayo gupezanya ku gikombe. Ni ibyo ngibyo nyine, abakinnyi akagenda bitwumvisha, bikagenda bitujyamo. Ni ibyo ngibyo, nta bindi, nta bindi. Sawa, murakoze. Sawa, tukwifurije amahirwe masa muri shampiyona.